Turagusuhuje wowe ukurikiye Agasusuruko TV. Nk'uko tugenda tubagezaho ibintu bitandukanye, uyu munsi turakugezaho umugani w'intare n'urukwavu. Kurikirana uko byagenze niba ufite amatsiko. Ariko mbere turakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona izindi video zitandukanye. Kera intare yabwaguriye mu ishyamba, irangije ibyana ibisasira mu isenga, ikajya ibigaburiraho. Muzi rero ko intare irya byinshi, ndetse n'ibyana byayo bivuka bizi kurya cyane. Niyo mpamvu iyo ntare yagombaga kwica inyamaswa nyinshi kugira ngo ibone ibiyihaza iyo n'ibyana byayo. Umunsi umwe isigira ibyana byayo ibyo biri burye, ijya guhiga, maze itinda kugaruka. Urukwavu rwihitiraga ruza kubona ibyo byana by'intare, maze rurabibwira ruti: "Muraho bavandimwe, bambwiye ko mwasigaye mwenyine kandi murwaye, niyo mpamvu nje hano kugira ngo mbakorere ibyo mwifuza." Ibyana birarusubiza bitangara biti: "Bishoboka bite ko waba uva inda imwe natwe?" Urukwavu ruti: "Yoo, si ubwo ntimwari muzi ko ndi mukuru wanyu? Ariko ntibitangaje, muracyari bato cyane." Rurakomeza ruti: "Ibyo mbabwira ni ukuri, ndi mukuru wanyu rwose." Rumaze kuvuga ayo magambo rutangira kubiguyaguya, rugeze igihe ruza kubisanga muri ya senga byabagamo. Rumaze kugeramo rurabibwira ruti: "Ubu rero ngiye kubashakira ibyo murya mutaza kwicwa n'inzara." Nuko rugira inyama rushyira ku ziko ruracanira. Zimaze gushya, aho kwarura ngo ruhe bya byana, rwarura rwirira. Ibyana byasamye gusa, ntirwagira icyo rusigaza. Intare iza kuza ivuye guhiga, maze ihamagara ibyana byayo ngo irebe uko bimeze. Bigeze imbere isanga byashonje cyane, maze irabibaza iti: "Ko nabasigiye ibiryo none nkaba mbona mushonje cyane, byagenze bite?" Ibyana bivugira icyarimwe biti: "Ni urukwavu rwaje rurabyirira. Burya wamaze kugenda ruraza rutubwira ko ruva inda imwe natwe, turwereka ibyo rudutekera bihiye ruririra." Intare ihungirana agakwavu aho kari kahunze muri ya senga, maze ikabwirana umujinya mwinshi isa n'ikarora, sinzi icyari cyayibwiye ko kihishe hafi aho ngaho mu muheno, iti: "Niko wa kagome we, urabona ngo uranyamburira abana ibiryo ukabyirira, ntubona ko wabicishije inzara? Sohoka muri uwo mwobo, nudasohoka kandi ndakwereka. Sohoka se bitaraba nabi." Agakwavu rero aho kari gashya ubwoba kati: "Nimumfashe amacumu yanjye muyanshyirire hanze mbone uko nsohoka." Naho amacumu yari amatwi y'agakwavu. Intare yarayajugunye kajyana nayo kabandagara hirya iyo, gahaguruka kanduruka. Nuko intare ibonye ko urukwavu rutongeye gukoma kandi rukaba rutasohotse, ibaza ibyana byayo iti: "Rwa rukwavu rurigitiye he?" Ibyana biyisubiza icyarimwe biseka biti: "Ntureba hirya? Ruragenda rutaruka." Intare irurabutswe irarubwira iti: "Genda sha, wampenze ubwenge kare, nta nubwo nirirwa ngukurikirana, uri inyaryenge koko." Nuko urukwavu ruhikura rutyo.